Ikaze nanone kuri mwebwe mwese mubara natwe ku Kwizera Yesu TV Clement Bajyamahenda garutse tugarukanye izindi imbaraga zidasanzwe dukurikije uko mugera mutwereka ko mushyigikiye ibyo tubagezaho umuntu abikunda ndetse komateri zanyu uburyo mushyaringa ibiganiro tukabona ukuntu imari igenda izamuka bitwereka ko rwose mumaze kugenda mubona natwe kurushaho cyane cyane muri ubu buryo tugenda tubashakira bimwe ku bindi insanganyamatsiko zitandukanye abatumirwa batandukanye tubaye ikaze mwese rero aho muherereye mu migabane igize iyi si aho buri wese ari ku mugabane aherereyemo nge Clement Bajyamahenda bakiriye kandi bakunda uyu munsi si ya none kuri uyu munsi muri ibi bihe hari ibibazo bigenda bigarukwaho mwiyobokamana urubyiruko mwiyobokamana urubyiruko rwa none niyobokamana bimeze bite bimeze gute mwibona gute mwebwe twabazaniye impuguke nararibonye igende bigarukwaho ije kubitubwiraho uburyo ibona nicyakorwa kugira ngo niba hari bitagenda neza bikosoke niba hari bigenda neza birusho gukomeza guterwa imbaraga no kuzamurwa mu buryo bumwe nta wundi rero ni bwana mboni nyibuka Alphonse papa turakwakire kuri Kwizera Yesu TV murakoze cyane amakuru yawe se na mahoro turashima imana meze neza eh turashima imana bitito tumukore kwashatse umugore eh cyane rwose itoto rusanga oya ntaryo nari mfite nari kwandikura kukise uburiri kuri kura kuri koreta neza cyane rwose Kamuvuza amazina ye. Oya, nuwo kuvugwa ntabwo ari ugutsindwa, nuwo kuvugwa. Kuvugwa nuwo kuratwa. Eh. Kubera iki papa? Kubera iki ari ukuvugwa ari ukuratwa? Impamvu ari uwo kuvugwa ni indashyikirwa. Byonyine nawe wabitanye ngo mfite itoto. Ni indashyikirwa kuko yagushyikiriye se. Umuntu w'indashyikirwa ni umuntu uba afite icyo asumbije abandi. Eh mu bagore rero uretse we na mama nibo nzi bindashyikirwa arakoze cyane ni inshuti cyane mama na madamu wanjye ni inshuti cyane umwana n'umubyeyi mbese umukazana na nyirabukwe babaye abana n'ababyeyi ariko ubundi ni kubya kabe biba urwo ubukazana iyo uvuze umukazana muri kino gihe cyanone na nyirabukwe abantu benshi bahita bumvamo guhangana twebwe rero iwacu umuryango wacu ni umwana n'umubyeyi kugira ngo guhangana byo bibe byaragiye cyera byatsinzwe nta kwigeze kubaho nta no kuriho nta no kuzabaho uri umupapa rero ndi umupapa mfite umwana w'umukobwa umusibeje yujuje amezi 10 niwe mfura yanjye ariko mfite n'abandi bana babiri b'abakobwa ndera mu muryango rero muragutse ni umuryango wagutse rumva ndi umupapa mfite umuryango w'abantu bane nanjye wa gatanu rero n'umwana wawe w'umukobwa bameze neza ndabishimira imana rwose iyo mbareba bombi n'abo bandi na mama umbyara turabana n'abo bandi bana babiri tambona imirimo y'Imana no kugira neza kw'Imana. Harakoze cyane twamwakiriye mu papa no mubyeyi mbone nyibuka Alphonse mbone nyibuka se ni iki washatse kuvuga mbone nyibuka babikwiye bakwisigiye zina ngo mbone nyibuka ni inkere babonye igi bibuka ni inki kubera ko nkanje nuyivuga ati mbone nyibuka yenda ndaza kubwira ngiyo natekerezaga mbwira ni inki babonye ni Imana kubera iki ndakeka ko yaba ari shitani nagize umugisha wo kuganira na papa mubaza impamvu yanyise mbona inyibuka ni amateka yansobanuriye kera papa yahunze muri 59 ahungira mu gihugu cyituranye n'u Rwanda agezeyo papa yajyaga atubwira ko yajyaga yifuza kuzabyara abana b'impanga ageze hanze ubuzima bw'impunzi ntibwamubera bwiza agezeyo arapfakara apfusha abana n'umugore nyuma rero araza
ubundi buri y'abanyarwanda bahungiye bagiye bahunga bagiye hanze bubaka ikintu gikomeye wenda ngo nuko kitari gifite izina ariko nakita ko ari ndumye umunyarwanda ya none papa urumva muri bwa buhunzi yagendegeranya n'abandi banyarwanda bari bavuye bose bari bavuye mu Rwanda nta n'umwe bari bavuye mu gace kamwe ariko kumva ko yari umunyarwanda ugize icyo agira agaha mugenzi we ugize icyo arusha undi akamuha barwanirana ishyaka kugira ngo barayemeraniraga kugira ngo abanyamahanga hatazagira uwo bacisha mu ijisho ari umunyarwanda papa rero amaze nyuma yo gupfakara afonda ubuzima arabubona arongera arashaka mu byifuzo rero ya nyuma yuko ahindura icyifuzo cyo kuzabyara impanga ahubwo asaba Imana ngo izamuhe umwana wabucura w'umuhungu papa yarasengaga umunsi rero mvuka papa yarari mu mirimo isanzwe yari kumwe na mama mama rero aramanuka ajya mu rugo arambyara papa rero aje ahamagara mama aramubwira ati naza murebe ngo yabyaye na buhamya bajya bamu papa rero ambonye yumva umutima we uranezerewe yibuka ko yabwiye Imana ngo izamuhe umwana wabucura w'umuhungu aravuga ngo Imana iranyibutse impaye umwana wabucura w'umuhungu anyita mbona inyibuka gutyo yee navuze shitani none none navangiwe ni navangiwe ntabwo navuga ko wari wavangiwe ahubwo nuko wari utarasobanukirwa ngo umenye urakoze cyane ubwo nabanda bitekereza uko nabitekereje ariko turagushimiye ku busanzu rutanze byari byo byose nta mpamya ko nta muntu bitekereza gutyo kuko abantu benshi banzi ndi umukristo iwacu naba kristo gute se bajya kunshakishiriza muri satani urakoze cyane okay twamushimiye cyane rero mbona nyibuka tire silver plate kuri wowe imboni yawe ni iyihe ku rubyiruko rwa none mwiyobokamana ubwo nitivugiye bukamana ni ugusenga ni ukuyoboka amadini n'amatorero ni ugukora imirimo y'amatorero n'amadini kwa kundi ubibona nyine ariko urubyiruko ni iki gisata cy'ubukamana ubibona gute urakoze mbajije ikibazo gikomeye ariko cyari na ngombwa muri kino gihe ubundi reka nsobanure ubundi urubyiruko ni iki iyo turi mu itorero hari ijambo abantu bakunda gukoresha ntajya nemera ngo urubyiruko ngo ni itorero ry'ejo hazaza ntabwo ari byo ni nikosa ahubwo abantu siri tu abashumba bakwiye gukosora urubyiruko ni itorero rya none ndetse n'ejo hazaza ndabisobanura yumvuze ngo n'ejo hazaza mu gifaransa twavuga ngo ni rota preza none na rota fitire fitire rero ubwo icyo gihe cyabo igihe bazaba bariho donc uyu munsi bariho n'ejo bazaba bariho kuzageza ku musozo w'ubuzima bwabo ni itorero rya none n'ejo hazaza nuko abasimbuka none ntabwo bemeye ntabwo ari byo niko saba bakoze impamvu ndabisobanura kugira ngo usobanure impamvu ariko saba bakoze aba urubyiruko turusanga mu murimo w'uburirimbyi aribo benshi kuruta abandi bantu bavuye mu myaka y'urubyiruko wenda uretse mu itorero nsengeramo ariko andi matorero protokole ibiyobowe n'urubyiruko bivuze ngo bafite umurimo ukomeye wo kuririmbira abantu n'Imana wo kuramya no guhimbaza bafite umurimo wo ukomeye wo gufasha mu mutekano cyangwa se ubusugire bw'abari mu rusengero warangiza ukavuga ngo ni itorero ry'ejo hazaza bivuze ngo uyu munsi nta mumaro bamaze ntabwo babona urabateganyiriza ejo hazaza kandi ejo hazaza aho ukeka ushobora kutazahageza niyo mpamvu urubyiruko ni itorero rya none n'ejo hazaza kuko ejo nimujya gutoranya abo mu izindi nshingano muzahera kuri babandi mubona bakora neza bari mu rubyiruko bagende bityo niyo mpamvu noneho rero mbihuze nivuga butumwa rya none niyobokamana murakoze urubyiruko rufite ibyago n'amahirwe bibabangikanyeho bari hagati yabyo bagende hagati yabyo reka mbanze ku byago bafite uyu munsi wa none mu madini n'amatorero
dufite abafite izina ko ari abashumba ariko atari abashumba kuko umushumba nuwita ku mukumbi akawukenura akamenya aho waraye akamenya ko wanyoye akamenya ko warishije akamenya ko warwaye akamenya ko wapfuye cyangwa wapfushije ibyo byose iyo umuntu amaze kubibona akagendera muri uwo murongo aba yujuje indangagaciro zo kuba umushumba muri bya byago rero bafite dufite abafite izina ko ari abashumba ariko atari abashumba ndabisobanura uyu munsi wa none nawe uri umwana w'umushumba ndabizi umaze n'igihe kirekire mu itorero nureba uzakurikirana umunsi ku munsi ku cyumweru habazwa raporo ngo hinjiye amafaranga ngahe y'amaturo nta wujye ubaza raporo ngo hakirijwe abantu bangahe umuntu rero ukora gutyo ntabwo ari umushumba mu kinyarwanda gikomeye baravuga ngo umushumba mubi arutwa n'ishwima nibo bashumba dufite uyu munsi birura noneho niba atari abashumba ishwima na ni nkaga reka mvuge ko ari agasimba kaba ahantu mu mashyamba ahantu hakunda kuba inka ko kagenda kareba inka ikamwa kakayonka karangiza kakanayikomeretsa ku mabere noneho rero nibo bashumba dufite uyu munsi wa none arareba ni iki cyavuye mu matungo amatungo n'abashumbye havuyemo amafaranga angahe yaba arasanzwe yinjiza miliyoni yakinjiza ibihumbi 500 ariko none ibintu byabaye ni ibiki rimwe na rimwe umuntu wari uri aha ngaha naryo hagushyize nkahita mbona ko hari izindi mbaraga urimo gukoresha zituma ntabona icyo nagombye kubona nkahita mpakwimaha kujyana ahandi ariko ntamenye kuki uyu munsi umukumbi utakamwe ayo wakagombye kubukama si ikibazo cy'urwuri rubi sinkwiye kuzimura mu rwuri ahari ntizagiye kunywa ku isoko mbi ahari ntizirwaye aho rero nibyo bya byago barwa rugiye rufite kuko baragiwe nabi ni ibyago nibyiyongera nuko nabo bazahabwa inshingano yo kuragira bazaragira nabi cyane bo ariko amahirwe yandi bafite ntabapfira gushira turacyafite abashumba nubwo ari bakeye ariko barahari bujuje indangagaciro z'ubushumba ntabwo ndi butanga ingero ariko natwe turabibona kandi uwashaka ingero twazitanga zirahari ariko reka ingero tuzihorere amahirwe rero bafite abangikanye na bya byago nuko turacyafite babashumba bakeya ariko bazima buriya mu itorero niba hari igice cyakagombye kwibandwaho ni igice cy'urubyiruko kuko icya mbere ni abanyembaraga bari mu mirimo myinshi iyo badakurikira ngo bahabwe uburere barirwa nabi iyo barezwe nabi itorero ryije ntaririho kandi dufite inyubako none barezwe nabi ntibitaweho kuko abashumbye nabo ntabwo ari abashumba ni ka gasimba wavuze kitwa ishwima birabategura ko noneho inzira y'urugendo rwabo iraba mu ibyago cyane hanyuma mbona inyibuka uvuze byinshi abadukurikiye babyumve cyane kurushaho kuko ni ibibazo bigenda bigaragara kandi koko mugasanga nibyo bya byago nyine binagaruka bigakomeza kuba ibyago turavuga ku yobukamana ariko burya bizamo no mu muryango bikaza no mu gihugu hose bikagiramo bigateza ibibazo hari abavuga ngo si urubyiruko ari kuvuga ni uruva hehe rugahera hehe ubundi urubyiruko ruhera hehe rukagera hehe reka ngisobanure neza iki kintu bacyumve turagendera kuri gahunda ya leta mbere urubyiruko rwaherega ku myaka 18 rukagera ku myaka 35 ntabwo nibuka neza umwaka wenda byahinduriwe ariko shobora kuba ari nk'umwaka w'2010 niba ntibeshye wenda bazibuka neza bazanyibutse ariko uyu munsi urubyiruko no guhera ku myaka 16 kugera ku myaka 30 yo wagize imyaka 31 utarashaka bamaze kuva mu rubyiruko
kuvamo eh wamaze kuva mu rubyiruko nanone yifite imyaka 15 ubukiri umwana utari wagera mu rubyiruko ni make minisitere y'urubyiruko ibyo baracya baba ya myaka abo bari hangaho minisitere y'urubyiruko reka nubwo wenda ambo ubundi hariho bajya kubonda wo ngo wenda ngo gusaza ku rubyiruko ni mu mutwe ubwo nafatiye cyane ku myaka ariko umuntu wese burya ibikorwa yakora nibyo bishobora kumushyira mu kicu nakaguye kubamo hanyuma mbona nyibuka ababa urubyiruko wavuze amahirwe yarwo gushumbwa neza n'ibyago byabo gushumbwa nabi n'abatari abashumba nyabo bamashwima ubuntu urubyiruko se ruhagaze gute muri cyo ki muri iki muri ubwo buryo turimo tuganiramo kuri ubu ngubu rushumbwe neza ku buryo turugirira icyizere ngo none nejo bameze neza cyangwa rushumbwe nabi rushumbwe n'amashwima biracyari muri bya byiciro bibiri ushumbwe neza abayeho neza nejo he hazaza haba no mu buzima bw'ivuga butumwa niyobokamana azabamo umushumba mwiza muzima kuko yarezwe neza urezwe nabi ejo hi umureze nabi azaba mubi kuruta ikikwiye gukorwa rero ni ngiki abantu cyane abashumba nibahagarare mu nshingano za gishumba amafaranga umuntu arayashaka azarinda kubita gahanga hasa kiyashaka nta muntu yagwiza buriya ikintu abantu batajya bakunda guha agaciro yawe umuntu yajyaga yibuka ko azasoza runo rugendo noneho yarangiza agatekereza ngo mbese mu gihe nzaba nshoje urugendo nzasiga nkuru kimusozi abantu bazamvuga gute abo nashumbye ko hari abazabona ibyo nkora bikaba ryohera kuko ndimo kurwana n'indamu zanjye nkazigeraho nabo kazamera gutya ariko ko ariho nabangaya aba bangaya nindamuka ngiye bazabansize nkuru kimusozi aho umwana wanjye ntibaza yaba ngo dore wa mwana ukomoka kuri cya gisambo cy'umushumba ukabusize nkuru mbi imusozi kuri wa munyamatiko umushumba kuri wa munyamatiko kuri wa munyenzangano kuri wa munyentambara wa muntu ho ruhanganye aho ageze imivurunganira iravuka uwo nguwo yanze bikunze azasiga inkuru mbi musozi kandi azasigira abana be umurage mubi cyane nshimira abashumba bagihagaze mu nshingano zabo Imana ibahe umugisha Imana ibakomereza amaboko barahari se barahari ni bakeye ariko barahari ariko ubwo bakeye bashobora kumirwa nabo benshi basigaye basanga n'ubundi nta bintu byiza basize ku rubyiruko Clement buriya ikibi ntijya kinesha icyiza nubwo ikibi gikunda kugaragara imbere y'icyiza ariko ku iherezo icyiza kiranesha aba rero bahari mbasabe bakomeze muri uwo murongo kuko ubu ikintu gikomeye abashumba barwana nacyo nuko n'amafaranga kandi mbwire bano bafite umurongo mwiza nubwo uyu munsi yabadafite amafaranga ubundi ubutunzi buri mu bantu niyuba ku bwami bw'Imana mu bantu namara kuba ku bwami bw'Imana mu bantu ba bantu bazaza ba bantu nibaza bazazana na y'amafaranga yifuzwa muri make noneho ikingiki niba natabaruka bazasiga inkuru nziza imusozi ihereye mu muryango wabo bavuge bati papa wabagemahe n'umushumba ndamuzi naho ari ndahazi nini inshuti yanjye uyu munsi atabarutse twavuga ngo ese tuzongera kubona umushumba umeze nka Michel abo rero bameze nk'abo ngaho nibura nanagenda tuzasigare tuvuga ngo iki cyuho cy'uyu musaza kizasibwa nandi urero aramutse nagenda wakoze imirimo myiza azasiga nkuru nziza imusozi uhereye ku muryango we no kubo yashumbye ndetse hazasigare n'abandi bafite umukoro wo kuvuga ngo nange nzabe nka mushumba runaka ubwami bw'Imana buzakomeza bwogere
kubera imbuto nziza yasize umusozi urakoze harakoze cyane dusatira umusozi atubwiye byinshi bya n'ubyiruko rwa none niyobokamana iyobokamana rya none naryo arivuzeho kandi tugaragaje niyobokamana ryejo rishingiye kuri abantu shumba beza bategura neza urubyiruko kugira ngo ejo none nejo habe hameze neza ni gute rero birakorwa niba abona urubyiruko usanga rusanuru fita kajagari ugasanga niba ari za drama niba ari kuririmba niba ari iki byose baraho urabona nta kiba nta murongo bafite muri rya yobokamana byabo n'ukwishyushya ukabona bishyuhije gusa ariko icyerekezo cyo gufatiranya itorero murimo igisata cy'yobokamana muri rusange ukabona gisa n'ikijegajega kandi turi none urabona umuti urava hehe umuti uri imbere y'umuntu wari we wese kuko inzira ebyiri ziri imbere y'umuntu umuntu ni ukwiye kwihitiramo ikiwe kwiye kumugira umumaro kandi ikindi kintu ushaka gusubira kwenda gato ku rubyiruko urubyiruko rwo mu nzu y'Imana ni rumenye ko rutandukanye n'urubyiruko rutari rwaza mu nzu y'Imana bamenye kubigirirwa mu nzu y'Imana bitandukanye nibigirirwa hanze y'inzu y'Imana ikintu kibabaje muri babandi bashumbwe nabi ubona imigirire yo mu nzu y'Imana isa n'imigirire yo hanze y'inzu y'Imana urugero reka turebe mu myambarire abantu bo mu nzu y'Imana bakwiye kwambara nk'abo mu nzu y'Imana ushobora kwinjira mu rusengero wabona imyambarire irimo nimugoroba waca ku muhanda ugasanga iyo wabonye mu nzu y'Imana irasa n'iyo wabonye ku muhanda uhita wibaza ngo aba bantu b'ubwabo batandukaniye hehe imyambarire uvuga ibimeze gute imyambarire mvuga ni imyambarire idahesheje umuntu agaciro umuntu cyangwa Imana tubanze ku muntu kuri nyirayo kuko iyo wambaye imyenda itaguhesheje agaciro already ni Imana ntago ibihesheje agaciro reka mfate imyambarire mvuga ntago ugiye nimba ivuga ntabwo ntago ndi buze kubihuza wenda n'amadini tubamo ahubwo ndashaka kubihuza n'umuco kuko buriya umuntu ufite indangagaciro z'umuco nyarwanda kuba umurokore cyangwa kuba umukristo biroroha ariko umuntu udafite indangagaciro z'umuco kugira ngo abe umukristo muzima biragoye akenshi ntibinashoboka ubundi mu ndangagaciro z'ubunyarwanda habamo kwiyubaha no kwihesha agaciro iyo umuntu yambaye imyambarire itamuhesheje agaciro ubwe n'Imana ntibihesheje agaciro n'umuco nyarwanda ntubihesheje agaciro ubundi umuntu yakabaye yambara akikwiza kwikwiza nshaka kuvuga nihe ntabwo ndi ngo ambara ugeze ku birenge ahubwo ambara imyambaro ituma umuntu uri bunyureho adasigara yibaza ngo uri ya mwana wo kwa runaka wambaye kuriya agira ababyeyi nigeze igihe kimwe nandi muri mu modoka ngeze muri Feruje ziremera nandi kumwe n'umukecuru abona umuntu wambaye akajipo kagufiya aratera indura ngo uri ya mwana agira ababyeyi ngo yaba yagiraga ababyeyi ntabwo yakwambara ubusa nka buriya donc ambara ibituma umuntu wari we wese atakwibazaho ndakubona ko wishyize hanze yego none se iyo bameze gutyo iyo bameze gutyo mu rusengero mubibona gute ni nko ni se nese mubibona nko kwimarketinga kwimenyekanisha kwigaragaza kugira ngo hari uwo numvise avuga ngo ariko bibakururira n'irari bikunda kugururira cyane cyane nko mu gikiciro cy'abagore n'abakobwa ubona ariho bikunda kuvugwaho nubwo yakubaga ati abantu baduteze no mu basore ne mu basore ariko akenshi kubera ariko bwa miremere kwa kuremekana kamere z'abagabo ubona bo abagore n'abakobwa basa n'abo bakurura kuko bavuga ko ndateze ibibazo byo kurarikira abo bakobwa bari hariya kuri za drama na za stage baramya n'abanarimba z'abanaririmba mwibateza n'ibibazo byo kuba bacana abagore babo inyuma niyo myambarire ushaka kuvuga igaragaza nk'ubwambare bwabo ukuntu cyane iyo ngiyo nshaka kuvuga ni iterambere ubundi iterambere ntabwo risiga umuco
bigomba kugendana bishatse kuvuga ko se ko niba biriho mu matorero n'amadini bika mu rubyiruko twagiye twibanze mu rubyiruko ariko urukumba ari kugenda birasa no ku gisata cy'urusange kivuga butumwa ko twageze mu yebo kamana noneho aho ngaho biragaragaza ko niba bibera gucyo bikica umuco abashinzwe umuco baba bakora iki abashinzwe umuco bararwana umunsi ku munsi nese ko bashinzwe umuco turasembukira kuri ministeri y'umuco cyangwa turabanza kubabyeyi umuco ntabwo uhera muri ministeri umuco uhera mu rugo kumuntu aho ngaho niho ndi buze kwita ndenga urubyiruko kandi bimpite nongira ngaruka inyuma kuri yari navuze ku burere bahabwa mu itorero n'uburere bahabwa mu muryango iwabo kuko niba umubyeyi we yambara gutyo kwambi ku mwana we gutyo biroroshye kandi n'umwana we aziko ari gutyo umuntu yambara ariko umuntu niyambare umwambaro w'ubwe ku gitike yumva kuri udatuma umuntu afata umwanya wo kumutekereza ashingiye ku myambaro yambaye ahubwo ambara umwenda wumva uri butume nawe nuca mu bantu utari buze kumva hari umuntu ugufasha umwanya mu gutekerezaho nicyo numva nabivugaho none turashoje ariko se ibyo bimeze gutyo bwose urubyiruko rumari iki yobokamana none turangaruka yobokamana rimari iki urubyiruko ikintu reka mpere kucyo urubyiruko rumariye yobokamana ubundi urubyiruko muri zambaraga zabo n'uburyo bafite n'ubumenyi bafite bwo kwagura iyobokamana bakaribwira hirya no hino kuko urubyiruko ugiye muri social media nibo usangaho cyane bahagumye banarisobanukiwe cyane kuruta abantu bakuru nibo bantu ba mbere bagakwiye kuba bagura ivugabutumwa mu ndimi zose mu moko yose mu mahanga yose kuko baranize uyu munsi wa none bashoboye gukoresha indimi zose bagakwiye kuransa rivuga butumwa bakaryagura ubwami bw'Imana bukaguka ku bwabo icyo rero ivuga butumwa ryari rimariye urubyiruko ivuga butumwa rikwiye kuba umurongo yobokamana rikwiye kuba umurongo uha indangagaciro rwa rubyiruko indangagaciro mana yego indangagaciro mana urakoze ndakugenda umuhanga nkawe oya nawe uri umuhanga cyane ari umuhanga byagakwiye guha umurongo urubyiruko indangagaciro mana yego none ubona hari icyizere turagira kuyoboka abana muri izo ndangagaciro mana ku rubyiruko hari icyizere uzakurikira kino kiganiro ndamusaba kucyumva bwa mbere kandi nambere imfura azacyumvire kuko nibi dukoze nivuga butumwa turimo turigisha turimo turahana turimo turatesha uzabyumva bikamugirira umumaro azahinduka nahinduka azakora cyane iby'Imana imwifuzaho urakoze arobora urubyiruko nirwo rwinshi ruyoboka amadini n'amatorero none se bimaze iki iyumbaza ngo byakabaye bimaze iki mvuze bimaze iki uyu munsi wa none uyu munsi wa none icyo bimaze ntabwo ndimo kukibona ahubwo ibyo icyo byakamaze byakabaye kwa kwiyongera mu madini n'amatorero bakabaye basangamo indangagaciro mana izo ngizo zikabafata bakubaka itorero ariko bakagaruka bakubaka n'igihugu arizo ndagaciro nama sije ku mutima nama ego bamara rero iyo bamaze rero umumaro wa mbere icyo bizabafasha rero bazava mu biyobyabwenge cyo ni cya mbere bazava mu bishuko n'ibarangaza byo muri no minsi kuburaye iyo urakoze cyane sambanye zira bikikira se byo babazana byo bizabahe kubaka ingo nyango bubake umuryango uhamye bubake itorero ryuje indangagaciro mana ngumaruri
ubundi itorero ritabigukoreye gospel cyangwa ibukamana ritabigukoreye nk'umuntu urubyiruko rwo ntago rwabyikorera rukabyihingamo ntago bishoboka biragoye hari umuntu waririmbye indirimbo aravuga ngo twigiye kubirenge by'abatubanjirije pasteur mugabo Venuste ngo twigiye kubirenge by'abatubanjirije ubundi urubyiruko mu mbaraga bagira zikomeye kuruta ibindi barigana kandi iyo bigana bwa mbere igicyiciro kiri kisumbuye ku myaka yabo bakigana n'abari ku rugero rumwe rw'imyaka ama generations icyo gihe rero iyo yigiye ku muntu utujuje indangagaciro mana ntagire none indangagaciro nama z'umuco ntagire n'indangagaciro z'umuco nyarwanda uwo ntatorera utumutezeho ejo hazaza kuko uyu munsi na ubwe ariho atariho kandi yibwira ko ariho ejo hazaza ntahahari ariko mbona inyiwo hari umuntu waturuka umwe mu materaniro ni kera ntago urahibuka ariko undi akwibutsa umupastor umwe hari umupastor umwe ubu ni executive w'umurenge wa Gisenyi hariya muri Rubavu yitwa Tishibe Jean Bosco yigeze abwiza ahantu turi kumwe icyo bita indanga kugira umutima mana no kugira umutima nama ndahibuka urahibuka aho twari turi ntiyaduhamije burya twari kwicanye ku ntebe y'imbere yewe nawe harya kuri ya mbere yo hagati mu gihe cyo hagati ku ntebe y'imbere yacirazwe nta muntu yari yacu harya imbere tubareba neza n'ubu ngubu iyo ndebyemo hiciramo abantu baki cyane ntabwo yaduhamije yavuze ibintu bikomeye yego ntabwo yaduhamije ahubwo yadusobanura abo tugomba kubabo guduhamya yakoze imvuga nuko abantu bose babaye basha mu mitima kuba badafite umutima mana muri bo nimakabura n'umutima nama muri bo bagemahe niba ari executive akaba atikigaruka mu rusengero ngo abwirize oya ni na pasteur ah voilà arabwiriza nari ngiye kuvuga ngo itorero ryarahombye oya no barabwiriza pasteur bari mufite niba zakurikira kino kiganiro rwose imana y'amahoro imukomereza amaboko kandi akomeze muri amurongo kuko uriya ni umurongo wubaka itorero ukazana n'amafaranga kuko umuntu iyo akize umutima agakomera akaba umuntu nyamuntu n'amafaranga arayazana iyo ayafite urakoze nibyo twatugarutseho utugendera ku byo gospel iyo bakamari yakabaye rikora mu rubyiruko kugira ngo urubyiruko narwo rugire rukoresheje zambaraga ariko zirimo za nyirabwenge mana yego harakorwa iki kugira ngo bigende neza biryohe inzira ni imwe no gusenga gusenga cyangwa amahugurwa amahugurwa yaza ku mwanya wa kabiri impamvu bivuze nuko ubanza gusengera imitima y'abantu babiri ninde uzahugura ninde uzahugurwa noneho rero tukabasengera kugira ngo imitima yabo n'ubwenge bwabo n'amatwi yabo aruhugura azagira ubwenge buhugura n'uzahugurwa azagira imbaraga zo kwakira ibyo ahugurwamo bakunzi turi kwizera Yesu TV mbona inyibuka atubwiye ibintu bikomeye Alphonse nawe dutanze izongero kuri ba Pasteur Jean Bosco executive wa Gisenyi kuri ubu ngubu hariya muri Rubavu ndetse no muri rusange umusore wa none urubyiruko rwa none muyobokamana twavuze byinshi rero tugeze ku musozo ariko kuri njye sinzi ikirakorwa uvuze ikirakorwa ariko dore kubasengere ndi kumva wajya nungiye mu mwuka kuko ngusaba kubasengera kugira ngo bose buzuzanye kandi dushoje ikiganiro mwakoze kubana natwe nawe wakoze kwitabira utumire bwacu urabona dukoze ikiganiro kigora ku mitima abantu bose bimenye icyiciro barimo niyo baba baravuye mu rubyiruko ariko ari bashatse batarashatse ariko barenze niyo myaka nta kibazo ariko buri wese yitekerezaho ngira ngo zamuri sengesha usengere urubyiruko rwa none ni mwiyobokamana rya none mana nyaguhora ku ngoma turi imbere yawe turagushimiye kuko watanze ubwenge n'uburyo hakabaho ubu buryo bwo kugira ngo umuntu asakaze amajwi n'amashusho maze icyo avuze agitangarize amahanga yose mpamya ntashidikanya ko udukoze ivuga butumwa ku ruhando mpuzamahanga izina ryawe rihabwa icyubahiro uyu munsi wa none dufite intambara turwana nazo
mana nsengiye rero abagize itorero ryawe nivuga butumwa rya none muri rusange sengiye abashumba ndabingingiye kugira ngo utange ubwenge utange imbaraga utange byose bihagije kugira ngo umuntu ahagarare ari umushumba ukwiye kuba umushumba wujuje indangagaciro z'ubushumba sengiye urubyiruko rwa none ni itorero ry'uyu munsi ndetse n'ejo hazaza bakwiye gutunga imana muri bo kandi imana muri bo bakwiye kuyitunga bayitojwe n'ababanjirije muri uno rugendo mana dusengiye rero imitima y'abazumva irivuga butumwa dukoze kugira ngo rizakore ku mitima yabo kandi rizabatere guhinduka turifuza itorero rifite icyerekezo turifuza itorero rihamye turifuza itorero ryuje indangagaciro z'ubumana turifuza itorero rifite umusaruro ritanga no kugihugu utange ubwenge utange amahoro utange ituze utange kumvikana utange kuzuzanya mu banyetorero by'umwihariko mu rubyiruko rwacu kugira ngo turutegure ruzakore itorero rihamye ndetse n'ejo hazaza amahoro utanga naganze mu mitima y'abazakurikira kino kiganiro bose none niteka ryose mu izina rya Yesu amen amen ndurakoze cyane mbona nyibuka Alphonse aho hantu tubibutsa abantu ko uwo executive twari Kacyiru kuri ADEPR Kacyiru twari kuri ADEPR Kacyiru mu kanserege ubwo ni mu mujyi wa ni mu Rwanda mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kacyiru icyo gihe yari paruwasi ya Kacyiru ariko ubu ngubu ni itorero rya Kacyiru muri paruwasi ya Kimihurura habaye mu mudugudu ni icyo twitaga umudugudu uyu munsi barahinduye ntabwo ari paruwasi yabaye yabaye icyicaro cy'umukito ubu ni ku itorero rya Kacyiru ndahazi nari amakaro na za sound proof za danje wari dirije icyo gihe wakorari inkuru yaho yitwa kurarijwe ry'umwami Yesu ndabyibuka nawe kuri bintu warandirimbishije ndetse na madamu wanjye yego kabisa muri make ndo mubyeyi wanyu turabikubahira koko wagiye udufasha mu buryo bw'imiririmbire kandi hari ibyiza byawe tukibuka tuzirikana n'uyu munsi niyo twiciye mu rugo tubisubiramo tukabiganira kandi tukumva biratwubatse warakoze cyane warakoze nawe merci beaucoup nawe rero mu buririmbyi mwiza wubahumvira na madame we Colette nicyo bakita tukira abasore twese yego twamaze kuba natwe gere ikirenge mu cyabatubanjirije yego cyane rwose nabyo turabishimira imana yabanye natwe mu gihe cy'ubusore tukabubamo neza kandi tukanabuvamo neza nta muntu twanduranyije nawe uyu munsi wa none mpamya ko turi mu bamwe mu bantu baba benshi cyangwa bakeya turimo bubatse ingo nziza bubatse ingo nziza urakoze rero twagushimiye nanone mwakoze namwe kubana natwe ku Kwizera Yesu TV komeza ubane natwe tanga commentaire utange n'ibitekerezo ariko unashaka uduhe unatubwire ibyo zatuganiraho ku zindi nshuro washavuga ngo ariko muraganira ariko nibi muzabiganireho bajye baduha nibyo bitekerezo biduha amatopic twaganiraho abatumirwa bo barahari zatubashakira ndabakunda nabashimiye mbona nyibuka yakoze namwe akoze gukomeza kubana natwe twiteguye dushishikajwe no kubagezaho ibyiza byinshi mu Kwizera Yesu TV ibihe byiza kuri mwebwe mwese kandi aho muherereye turayifuriza imigisha ya Nyagasani ibihe byiza usuze madamu n'umwana na mukecuru n'iyo famiye yose muri kumwe basuhuze ndabatashya nawe ubansuhuriza imuhira turaziranye turaziranye mama nde mama Jovi mama Manzi bagima hejo urakoze cyane ibihe byiza kuri mwese na cameraman ariko tumushimire yakoze cyane imana imuha umugisha abakoze umurimo ukomeye we nta nubwo bari bugaragare mu itangazamakuru gutya ariko ibyo tuba dukoze niwe uba wabaye umuyoboro mugari imana ijye imuha umugisha ku rwego rw'ubwenge afite ntakagabanyukirwe ahubwo Imana igikomeza imwongerere yaguke akuri kugira ngo azakuze n'abandi mwakoze cyane kuzamuzana no kuri kamera nubwo ajagira ntibagira isoni niba ari ubwoba ntabyo nzi nshaka kuzamuzana akayihagarika hariya akadukicarana akigisha abantu uko abantu bakamera uko agira amashusho meza uriya niwe muhamagaro we azaza yigishe rero ushobora kumuzana ha rero ukamuvanya mu muhamagaro wagutse akumva ko akwiye kuza aha ngaha azahaze kuko na buriya
iyo umuntu abonye ibintu byiza byakozwe amenye uwabikoze akifuza ko yaza kumwigiraho. Merci beaucoup ibageze kuri mwese, bye bye. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi.